Nibyo, ndabishoboye. Uretse no guca hejuru y'amazi, mfite n'ubushobozi bwo kumaramo iminsi 3 cyangwa 5 ihembe ryanjye ryaka karondozi. Ikindi, mpite ngenda ku nyanja n'amaguru, ngende ngere kuri kiriya kizimba, nibiba na ngombwa nongere nguruke ngaruke ntari no mu bwato. Yagiye Bumbashi. Abana birirwa batwikira bajya ku binyamakuru hirya no hino, ubundi abantu bakajya guca kuri abo bana gutyo. Nomero zanjye. Aragurutse, Mana yanjye. Ukuntu gahunda rero zimeze, ikimpagayikishije ahangaha uyu munsi, hano hagiye kubera ibitangaza. Abantu bajya bavuga ngo se kuki mba ntabibwiye muranzi, abatanzi cyangwa barebye iyi video bwa mbere cyangwa ubucece mu gace sawa sawa show. Ahangaha yakoze byinshi bigiye bitandukanye, agenda akora byinshi bigiye bitandukanye, ariko uyu munsi agiye kutwereka igitangaza cyangwa imbaraga ze zidasanzwe. Bagiye kuzitwerekera ku Kivu cyangwa ku mazi kugira ngo babone ko afite imbaraga zidasanzwe, itandukaniro ry'abandi bantu, itandukaniro rye n'abandi bantu. Izo mbaraga rero agiye kutwereka ni imbaraga zo kugenda hejuru y'amazi, imbaraga zo kugenda hejuru y'amazi. Murabyumva mute? Muze gukura kuri iyi video, ntimukureho amaso, mukomeze muyikandeho. Ariko rero nanone kureba video ntukore subscribe ni ikosa ritari ryiza. Abantu mwe nimba nta shyari, nta mutima mubi, mujye mukora na subscribe kabisa batarayikora. Noneho rero nkora ku bwanyu, ngenda mbaha show ziba zigiye zitandukanye ku bwanyu kugira ngo mwishime kandi mugubwe neza. Iyo iki gitangaza kigiye kuba, bagiye gukora cyo kugenda ku mazi, nagira ngo two kuza gukuraho kamera. Kamera ntago turi buzikureho, murebe ngo aragenda hejuru y'amazi, ngo afite imbaraga zidasanzwe, aragenda hejuru y'amazi gutya ayakandagiyeho. Murabona turi ku Kivu, aya ni amazi, dore aya ni amazi, turi ku Kivu. Agiye kugenda hejuru yo ku Kivu ngo y'amazi azenguruke kino Kivu, ngo yambuke agere muri Kongo, ndetse agiye kuhakorera ibitangaza bitandukanye. Ubwo rero muraza kubikurikirana. Iyi video muyikurikirane, reba ukuntu nabaye, inkweto zanjye zatose. Murakurikirana iyi video kugira ngo murebe ibyo bitangaza. Ubwo ibindi byose ntimukureho kamera, ishobora tugomba kugenda tuba ziba zigiye zitandukanye, murabizi. Rero reka tugumane, ibindi tubibereke, kaze adukorere ibyo bitangaza. Nkuko nari mbibabwiye, ndetse hari na byinshi agiye kutwereka by'igitangaza agiye gukora. Mukasa, muraho neza? Muraho wakana we. Jewe murujwe n'abaturage bari bavuga ko ngo ugendera hejuru y'amazi, kandi n'ubu ngubu ngo ugiye kugenda. Nagira ngo ubanze tuga mbere na mbere y'ibindi byose tuguhe ikaze. Muraho neza, bantu banjye, bavandimwe, Banyarwanda, ba diaspora, abari muri Amerika, Australia, Uganda, Tanzania, muri Congo, mwese turabashuhuje, muri amahoro? Hari akavideo kawe nabonye. Ndetse mujye mukurikirana naho muharebe, kuko hari byinshi nkunda kuba byanjye. Rero Hari akavideo kawe nabonye ku mbuga nkoranyambaga urimo ugenda hejuru y'amazi. None rero niyo mpamvu nanjye nakomotse i Kigali nkaza hano Nyamasheke ku Kivu ngo uhakorera ibitangaza. Hari n'abantu batubwiye ko ugiye kugenda ubu ngubu, ufite urugendo ugiye kugenda kandi ugiye guca hano ngo hejuru y'amazi. Ibyo bintu bitwereka, birashoboka? Ndabibabereka, birashoboka. Ibi ngibi nibyo ndabishoboye. Uretse no guca hejuru y'amazi, mfite n'ubushobozi bwo kumaramo iminsi 3 cyangwa 5 ihembe ryanjye ryaka karondozi, ndi kumwe n'ababyeyi. Ndi kumwe na ba sogokuru na ba sogokuruza, nibereye mu nyanja, nta kibazo na kimwe mfite. Njye nta bwoba, nta kibazo cy'inyanja ngira. Ibyo ubu ntanagiye, ubu tuvugana. Uretse kugenda, twemere ko ugiye kugenda, ugiye kujya ahagana hehe? Ngiye kujya Lubumbashi. Mu Lubumbashi mu kazi cyangwa Ngiye mu kazi, ngiye guhana. Ngende umuhannyi, sinkunda abantu bahemukira abandi, sinkunda abarozi birirwa bagirira abantu nabi, sinkunda abantu bateza abantu amahembe, abandi bakateza abazimu, abakaranda, abo bose birirwa bohereza abantu imyuka mibi, ntabwo mbakunda. Ubu ngiye guhana Lubumbashi kandi ndagiye. Ntabwo nyine baranzi, uranyumva sha? Mukasa, reka rero twirebere uko ugenda. Tugiye gukurikirana ukuntu Mukasa agiye kugenda, ngo agiye kugenda hejuru y'amazi, ahita ngo aguruka ajya gufasha abantu. Rero ibindi reka nze abitwereke, ntimukureho amaso yanyu kuri kamera. Ubu tuvugana yewe ngiye kubikora, ngende ku nyanja n'ibirenge, ngenda mwese mubireba. Uranyumva neza? Kuko nyine hari abantu batajya bemera ibintu ubona, bamwe bakavuga ngo buriya ngo arabeshya, ngo cyangwa ngo ni blague. Oya, ntabwo aba ari blague. Yewe impamvu wenda uretse ko nk'uyu nguyu ntabwo byari na ngombwa ko azana kamera ngo wenda bari no kumfata, ariko nta n'ikibazo, kugira ngo namwe mubibone n'isi yose ibibone. Ngiye kubareka bamfotore, ikindi mpite ngenda ku nyanja n'amaguru, ngende ngere kuri kiriya kizimba, nibiba na ngombwa nongere nguruke ngaruke ntari no mu bwato. Ibintu mwebwe mukoresha ubwato, ntabwo ibyo nabikora. Jewe ni jewe nyine baranzi. Ubu mise ngenda kanze njya guhana. Reka ure kugendera ku mazi. Uri bumbashisha. Reka ure kugendera ku Ubu mazi. mise ngenda bumbashi none. Siwe Mukasa, reka ure kugendera ku mazi. Ndagiye bumbashi. Izi mbaraga uri gukoresha ni izi mbaraga uri gukoresha zo kugenda ku mazi. Ubu mise ngenda kanze njya guhana. Reka ure kugendera ku mazi. Reka ure kugendera ku mazi. Ndagiye bumbashi. Abana birirwa batwikira bajya ku binyamakuru hirya no hino, abantu bakababeshya ngo baje kureba Mukasa, ubundi abantu bakajya guca kuri abo bana gutyo. Aragurutse, Mana yanjye. Ndagiye. Aragiye.